Sasa rero, bantu banjye, ndacyari Pasiteri Kazungu, ariko nari mbaye nk'utari kuboneka cyane. Mwihangane, ariko nagarutse. Agacupa kari kamaze kubura, agacupa kari kamaze kubura. Muribuka aho twari turi? Muri kwibuka aho twari turi? Kanze mbereke. Noneho twari turi mu Itangiriro, igice cya 20, umurongo wa mbere tugera ku wa 17, ari nayo, oya, kugera ku wa 18. Twasomyemo ibintu bivuga ukuntu umwami Gerari yacyuye Sara, Imana imutegeka kumusubiza Aburahamu. Dore noneho Sara asubira kwa Aburahamu, yagezeyo ahita abyara umwana, umwana amwita Isaka. Niho tugeze. Sara agira ute? Abyara Isaka. Itangiriro, igice cya 21, umurongo wa mbere, haravuga: "Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze, Uwiteka agenderera Sara ibyo yamusezeranije. Sara asama inda ya Aburahamu ashaje." Yayisamye ageze ute? Ashaje. Babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze. Babyaranye umuhungu, ariko kugira ngo amubyare igihe cyari kigeze ute? Cyari kigeze. Nuko Aburahamu yita uwo muhungu, amwita Isaka, uwo yabyaranye na Sara. Aburahamu akeba Isaka umuhungu we amaze iminsi 8 avutse. Yamukebye amaze iminsi 8 agize ute? Avutse. Uko Imana yamutegetse. Aburahamu yabyaye umuhungu we Isaka amaze imyaka 100 avutse. Aburahamu yabyaye uwo muhungu amaze imyaka ingahe? 100 abayeho. Sara aravuga ati: "Imana iranshekeje, Imana iranshekeje, irashekeje, iranshekeje. Abazabyumva bose bazaseka nanjye." Isaka, okay, Sara yahise abwira Uwiteka, aravuga ati: "Imana iranshekeje, n'abazabyumva bose bazasekana nanjye." Ati: "Ninde uba warabwiye Aburahamu yuko Sara azonsa abana?" Ati: "Ninde uba warabwiye Aburahamu yuko Sara azonsa abana, ko mubyariye umuhungu ashaje?" Ubwo Sara yarivugishije ati: "Imana iransekeje, abazabyumva bose bazagira ute? Bazasekana nanjye." Kuko namwe muri kubyumva ngo byari byakane, umukecuru w'imyaka 100 abyara gutya, kandi n'uwa 50 biba byagoye. Nuko rero arakomeza arivugisha ati: "Ninde uba warabwiye Aburahamu yuko Sara nzotsa abana, ko mubyariye umuhungu ashaje?" Nuko rero Sara yaribaraguje, biragenda birarangira. Turaje turebe ikindi gice mu kanya. Sara asendesha Hagari na Ishimayeli. Gusendesha ubwo ni ikira? Sara asendesha Hagari na Ishimayeli. Mukorere subscribe. Wa muntu we waretse kugenda udakoze subscribe, ihangane ukore subscribe, ndaje nguteme ugundi muzigo gukomeye cyane. Sawa, ciao. Ariko tunywemo, tunywemo.